gakondo we uyu muntu ni itete ni ubufu ni ndaje radi curama we ego gushaza we nazo bundi umva ndi warasaza ubundi wo reka ajya nabi eh cya gikobwa cyaci mbere cy'umwana we urete kwiyemera urete kwiyemera wa mugore wa asat oya uretse kuvuga ndikatamaga umva umwana uri umukobwa utereta do Ura ya tumuroti kuzimu. Mureke kubeshya koko. Umva wowe. Je na barangi sinyanire ariko ubu wateretse nabe. Umukobwa arageye aragurama. Ugira ngo ni gagara igira. Barangi yo ngo. Banyonere ta mwana. Shamo wanye ko jya nabe. Uge neza se. Nimba uri umusore ugiye kujya kujya nabe uzapfinda ujya nabe. Ntukiyemere. Ntukiyemere. Wowe gite wowe. Wowe n'ubwo ni wowe wakwemera. Hari abana bagiye supo. Ah cyane. Niba nibiye bibi kavato wa meni shati wajya ngo cyangwa mungiresha. Ngo yameze nka zana z'abashyira mu masaka ngo munyone zitazayo. Kadahumeka. Man, ushaka kokubwi ibintu kankoreye? Kakagonga. Gakobwa. Nje kwa kubita umujeri niko mishe. Oya shiri dwavuyo. Okay. Nakibazo reka nicu. Wenda kuzi. I'm going to go to the house. Umuye rero numuvuna mayito umuhungu sinzi ukuntu ambwiye binambwiye ariko nta nubwo bibaho kubwiye ngo iki ariko arambiye cyane kandi ndagukunda buriya ariko ubwe nka imba ndi mu nka za boss sinzi ukunda cyane ariko nawe buriya ndagukunda zaguhanirwa zaguha inka nta kibazo zayito cyangwa use tujyane mu zuri tube tuganira naho kugira zijye kota abasore twararushye cyakoze se mwana waciye mashara waje ku rutaroni Heruka turi kumwe na hirya umbwira ngo gene nkubwire umushari wawe none n'uyu nguyu se neze wizi waciye heze icyo bigora akurya neze none wo nkubwiza ukuri rero bose barakwita inyumba tidore ya karori hari hirya inka zayimazeho zatutiye waje kurebera icyane wahera do smungu nimbwa Na diwe nazireka zikunda ugasiga umwana nk'uyu nguyu ukagenda Tasuhuze rata Ya nagwaye chese Cyo nyihangane kabisa Amakuruze Mese Sha mungu wa mwamenya nyimo Kwawe yaje Muntu w'umushumwa we ariko yaragiye kuragira Cyangwa yagiye kugura ibisondo Oya Kwawe yitwagiye gusenga Oya Mbonye genda ni mboni kuri yako ko kurutugu. Umuntu w'umurara segeza guhana karabyura. Yakwibuka. Kiba kiye gutekereza inka yaba we. Use murebera kahera. Ndabona kano mukwiranye. Hano naka kuko ne batuza n'amarira menshi cyane. Ntavuga ugapfa. Oya ngira ahita avuga bimwe byawe. Asha cyangwa we wamubasha wakagabo. Ngo namwe muri imbwane mukiyemere mwana muri ibi bwana mwege by'inguru. Banza rebe ibintu ufite wowe. Kibajya ngo ni ingurube mwana. Reka banje nkubaje. Umbaza iki? Uja mukobwa mvuje yuko wagira ngo aratwite naba mbeshe. Kereka rimo rewe wayimutiye. Umutwe afite ajya ngo ni igihaje. Umuntu undi wawe ufite ibibuno wajya ngo ni ibyingo. Umuntu ufite umushe wajya ngo ni bushyeke. Genda wajya ngo umutisha amatama afite ibitama wajya ngo ni ibigega byo muri 80. Bose keza se be. Ura gashimbe. Ukushi nyako karabo. Nze ko ari kari ko washimbe. Yego. Wari cucuzi kuno nyumba cyanjye nka zayigize. Muri kubwira ari. Cyatanze yero. Sinara ngo yungura bona yaragiri. Cyano gira ko bige kundebera inyumba. Mbuza ngo nawe mpaba ndiro nyumba cyanjye cyano cyo. Ndaguko bitira imbere y'umukobwa. Cyano cyo. Mukora. Bego tuzasubira rata. Simusanga ngo ngaho.